Nagushimiye kuri kumwe nanjye kuri Baryinyonza Talk Sports. Amafunguro arabantu benshi bakunda kwibaza ibibazo bitandukanye. Turya kugira ngo tubeho cyangwa tubaho kugira ngo turye. Iki kibazo rero sarakibaza ariko nkuko mu bizwi twibera mu isi y'umupira w'amaguru. Isi ibamo akazi karemereye cyane aho kugira ngo umukinnyi ajye mu kibuga bimusaba kuba yariye kandi akarya ibyo kurya bikwiriye aho abasha gukina. Nimba warageje gukora siporo ukazikora umaze kurya, akenshi usanga hari ikintu kigufata mu nda ku buryo biba bigoye ko ushobora kubasha kwirukanka neza, guhumeka bikanga. Abahanga mu gufata amafunguro batugira inama y'ibyo twakora mu gihe dushaka gukora siporo ariko twanariye. Uyu munsi tugiye kugaruka ku byo wakora kugira ngo ufate amafunguro ya nyayo kandi ufate igihe gikwiriye igihe uri umukinnyi w'umupira w'amaguru. Ubu ni se abakinnyi b'umupira w'amaguru bo babigenza bate? Barya ryari, mbere y'imyitozo, nyuma y'imyitozo cyangwa se imyitozo hagati? Niba icyo abakinnyi yemerewe kurya mu gihe bakiri kariyeri zabo, niba icyo batemerewe? Ngo hari ikaze kuri Baryinyonza Talk Sport, aho muri kumwe n'abafatanyabikorwa batandukanye harimo n'uwitwa UHDSS. Iyi ni kampani ifasha abanyeshuri ndetse n'abandi bantu batandukanye bashaka gukora ingendo ku mugabane w'Iburayi ndetse n'andi hirya no hino ku isi, gufasha abanyeshuri kujya kwiga bakabashakira visa application, work permit, full scholarship assessment, medical tourism, property valuations. Iyi ni kampani ikorera mu nyubako yo kwa Rubangura muri etaje ya kabiri mu cyumba 203. Ukeneye ibindi bisobanuro uhamagara kuri telefone yabigendanwa 0785 39 54 73 cyangwa se ugahamagara 0788 94 36 31. Nanone kandi kugira ngo urebe byinshi byisumbuye bakora ujya kuri website yabo www.uhdss.com. Ibi kandi ntabwo biriho umunyeshuri ugiye kwiga muri bachelor's degree gusa. Oya, waba ugiye kwiga master's degree, waba ugiye kwiga PhD degree, bagufasha kujya kwiga kandi ukiga byinshi bitandukanye. Sababonye kandi n'abarangije amashuri yabo yisumbuye bashaka kwiga muri kaminuza UHDSS Company Limited babigufashamo, ubundi byose bikagenda neza. Inzoga ndetse na ketchup, ngibi ibintu abatetsi batekera abakinnyi bakunda kubarinda cyane iyo bari kubategurira amafunguro. Guteka cyangwa se gutunganya amafunguro ni siyanse nk'andi masomo yose, cyane cyane noneho iyo byageze ku mukinnyi ukina umupira w'amaguru ari nawe tugiye kwibandaho kuri uyu munsi. Bisaba siyanse iri ku rwego rwo hejuru kugira ngo ubashe guheza amafunguro akwiriye umukinnyi. Hari umugabo witwa Don McLaren. Uyu mugabo ni umuhanga cyane kuko ni profeseri wa mbere wabayeho wize icyitwa sport nutrition. Uyu mugabo yafashe amakipe atandukanye mu gihugu cy'Ubwongereza kubasha kumenya uko abakinnyi bagomba gufata amafunguro. Yakoranye n'amakipe arimo Liverpool, Everton, Bolton Wanderers, Manchester City. Nyuma yo gukorana n'aba bagabo kandi hari abandi bagabo baje bamwegeye bamusaba ubufasha barimo nka Sam Allardyce, uyu muramuzi w'umutoza ukomeye mu gihugu cy'Ubwongereza, ndetse na David Moyes. Aba batoza bombi uko ari babiri bakoranye n'uyu mugabo kugira ngo abashe kubagira inama y'ibyo babwira abakinnyi kugira ngo abashe gufata amafunguro akwiye bityo batange umusaruro mu kibuga. Ndetse yewe hari n'abandi bakinnyi ku giti cyabo bagiye begera n'uyu mugabo witwa Don McLaren kugira ngo abagire inama y'igihe bafatira amafunguro ndetse n'ubwoko bw'amafunguro bafata. Ibi byose babikoraga kugira ngo bere ko bagira umubiri mwiza bagume ku rwego rwiza rwo gutanga umusaruro mu kibuga. Romelu Lukaku, uyu ni umukinnyi wakubera urugero rwiza rw'uburyo umukinnyi ashobora kurya atabyitayeho bikagira ingaruka kuri kariyeri ye. Ndaguha urugero, ubwo yari akiri umukinnyi w'ikipe ya Everton mu gihugu cy'Ubwongereza yigize kujya kwarura ashyira amabaga menshi cyane, maze umugabo uri mu ikipe ya Everton muri icyo gihe aramwegera amubwira ko ibyo akoze atari byo. Aramubwira ati, kufasha amabaga menshi nta poroteyine ushyizeho, ntabwo bikwiriye kandi poroteyine ni ikintu umukinnyi aba akeneye cyane. Dusubire inyuma kugira ngo tuganire kuri uyu mugabo neza ndetse nadusobanura amafunguro ya nyayo umukinnyi yafata igihe cyose ashaka kuguma ku rwego rwiza. Nkomereje kuri Romelu Lukaku, ubwo ari mu ikipe ya Inter Milan, Romelu Lukaku yagiye yaramaze kumva za nama za McLaren yamugiraga muri ekipe Everton, maze ku mafunguro mu gitondo agafata amagi akaba ari afata nk'ifunguro rya mu gitondo, ubundi umukinnyi akajya gukora imyitozo kandi bameze neza nta kibazo. Iminsi yamaranye na McLaren yaramufashije cyane. Si uyu wenyine kandi kuko hari abandi bakinnyi benshi McLaren yagiye afasha mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Hari umukinnyi w'umusaruro atanga mu kibuga ariko wakurikirana n'imibereho hanze y'ikibuga ugasanga icyitwa amafunguro ndetse n'uburyo yafatamo ari kimwe mu bintu byamuhaye umusaruro agaragaza mu kibuga n'uyu munsi. Urugero, Cristiano Ronaldo. Uyu mugabo w'imyaka 37 y'amavuko ugikomeje gukina ku gasongero k'umupira w'amaguru kandi ari ku myaka itari mikeya, kimwe mu bintu byamufashije ntagaruka gukora imyitozo myinshi, ntagaruka kuruhuka cyane, ahubwo ni ukumenya ibyo ashyira mu mubiri we
bigena ibyo takaje. Don McLaren niwe ndi kugaruka kuri uyu munsi ndetse n'inama agira abakinnyi n'ibyo yabwira bashobora kuba bafungura. Akora n'ikipe ya Liverpool n'umwe mu bantu batanze umusaruro cyane kugira ngo abakinnyi ba Liverpool babashe gutanga umusaruro ukwiriye. Mu kiganiro hari itangazamakuru yaragize ati Amafunguro akora ikinyuranyo nibura cy'icumi ku ijana cy'umuntu wayafashe neza cyangwa se akayafata nabi. Uyu mugabo ni professeur mu cyitwa Sports Nutrition mu gihugu cy'Ubwongereza, niwe muntu wa mbere wabashije kugira impamyabumenyi ku rwego rwo hejuru muri iki cyiciro. Ibi ntawe wabishidikanyaho. Iyi ngiyi ishobora kuba impamvu umutoza ekipe ya Manchester United Erik Ten Hag yakoresheje imbaraga nyinshi akihagera mu mategeko yashyizeho asaba abakinnyi ba Manchester United kuko byagenda kose bagomba kuzajya bafata amafunguro y'ikipe mu gitondo, saa sita ndetse no ku mugoroba. Ibi ngibi ni ibigira ingaruka nziza ku musaruro umukinnyi atanga muri ekipe igihe cyose afashe amafunguro muri ekipe. Hari impamvu nyinshi zatuma umukinnyi yemererwa gufata amafunguro mu ikipe cyangwa se ntabyemererwe. Ndetse ari kuri McLaren, uyu mugabo akoranye n'amakipe atandukanye uko niko bwihariye haruguru arimo Liverpool, Everton, Manchester City ndetse na Bolton. Yakoranye n'aya makipe kuva muri za 1990 kugera 2015 aho umupira w'amaguru noneho wari waratangiye kwitareza ku bijyanye n'imirire y'umukinnyi. Impinduka zagiye ziba ku mirire y'abakinnyi zagiye zigira ingaruka nziza mu kibuga. Ibi ngibi byatanze umusaruro n'abatoza batatekerezaga nk'uko McLaren yabitubwira. Nyuma hari umugabo witwa Gerard Horie ndetse na Rafa Benitez bakoranye na McLaren mu ikipe ya Liverpool. Aba bagabo kandi babiri baguye ko McLaren yazanye ikintu kidasanzwe muri ikipe kugira ngo ibashe gutanga umusaruro ukwiriye. Ibi byanatumye n'abandi batoza bifuza gukorana nawe cyangwa se bakamugisha inama, harimo nka Sam Allardyce. Uyu mugabo ni umwongereza wa mbere wahamagaye McLaren kugira ngo amugire inama y'amafunguro yafata. Iyo McLaren yagiraga inama ikipe yawe wahitaga ubona ko gifite byinshi byo gukora kuva icyo gihe, hari naho yageraga akabisobanura. Yavuze ko amakipe menshi wageraga muri kantine zabo ukabona abakinnyi biyarura ibyo bashatse nta muntu bahagaze hejuru mu by'ukuri, ikintu kitari gikwiriye habe namba. Kubwa McLaren hari amafunguro agenda akaba agomba gufatwa mu gitondo, hakaba agomba gufatwa ku manywa ndetse n'agomba gufatwa mu ijoro ndetse n'ingano yabyo byose. Mu gitondo umukinnyi agomba gufata amafunguro nibura amasaha abiri mbere yuko ajya mu myitozo. Ariko se amafunguro agomba gufata ni ayahe? Kunywa igikoma, kunywa yawurute, kurya amagi nibura byose birimo mililitiro 500 z'amazi. Kunywa igikoma, kunywa yawurute cyangwa se amagi, ariko wanywa n'amazi ukanywa amazi atarengeje mililitiro 500 z'amazi, ubundi hashira amasaha abiri ukaboneza ukajya mu myitozo. Byagera ku manywa usoje imyitozo yawe mu mafunguro ugomba gufata hagomba kuba harimo inyama z'inkoko, ifi, imboga, amakaroni, umuceri cyangwa se ibirayi ariko nanone bivanzemo imboga. Bizagera ku mugoroba nanone ugafata amafunguro nk'ayo wafashe ku manywa, ariko nanone bigendanye n'imbaraga z'umubiri waba wakoresheje. Mbere y'uko umukino utangira hari snacks umukinnyi agomba gufata mbere y'uko ajya mu kibuga, nk'imineke, rice cakes, amaji aryohereye, caffeine shoots ndetse n'ibindi bitandukanye ariko bifite umusaruro ndetse bitanda kugira ingaruka kuri mu kibuga. Naho wamara gukina match buri mukinnyi agomba kumenya ko yatakaje imbaraga nyinshi agafata amafunguro azi neza ko yamugarura izo mbaraga ze. Muri amafunguro McLaren akubwira ko burya ntacyo bitwaye kuba barya na pizza kuko ni kimwe mu bintu umuntu agomba gufata iyo avuye mu kibuga. Muri iki gihugu n'ubwo abakoraga n'amakipe atandukanye nta kabuza umusaruro urabonekaga kandi ku rwego rwo hejuru, haba mu myitozo ukareba imbaraga abakinnyi bafite ndetse no mu kibuga. Gusa kugeza uyu munsi amakipe menshi akomeye yabaye mu cyiciro cya mbere ndetse mu cyiciro cya kabiri yamaze kubona umusaruro wo kwita ku bakinnyi ndetse na restoration yabo. Muri iki gihe kandi hari ubwoko bw'amafunguro bwinshi butandukanye kandi bari ku nzego zitandukanye, aho buri mukinnyi ndetse na buri kipe bagomba kwita ku tuntu duto duto two kumenya amafunguro bafata mbere yo kwinjira muri kantine. Ntabwo abakinnyi kugeza iki gihe bagomba kugenda bonyine. Ikindi cya kabiri, ntabwo abakinnyi bagomba kwiyarurira kuko ibyabo babishingira ku nzara ndetse n'ibyo bakunda batitaye ku bifitiye umumaro kariyeri zabo ndetse niba bafite inyungu ku mibiri. Iyi niyo mpamvu amakipe atandukanye ntabwo akemerera abakinnyi ko bajya kwiyarurira ubwabo bigendanye n'ibyo bashobora kwishyiriraho. Icyo gihe hari umukozi ushinzwe kwarurira abakinnyi, ariko uyu mukozi nawe akaba ari umuhanga mu kumenya imyitozo abakinnyi baba bakoze, imbaraga batakaje, akamenya iby'imibiri yabo ikeneye, akaba ariyo bazanira. Hari abakinnyi bakunda kurya cyane. Mu gihugu cy'Ubwongereza muri ekipe ya Arsenal hari umudefenseri witwa Steve Bold. Uyu nguyu yakinnye ikipe imyaka yatambutse, ni umwe mu bakinnyi bakundaga imyaka ku rwego rwo hejuru ku buryo yazanaga amaparato abiri akayitereka imbere, iparato ziriho umuceri, indi ikaba iriho amakaroni. Iki gihe abahanga mu mirire bakubwira ko atari byiza gufata amafunguro menshi atandukanye n'imbaraga z'umubiri wawe kuko nanone ashobora kuwuca intege
ugasanga utangiye kubyuha muri butari ngombwa. Ibi ni ibintu byamaze guhinduka mu ikipe nkuko nari mbikubwiye haruguru. Hagomba kuba hari umuhanga mu bijyanye no gufata amafunguro. Ariko uyu nguyu akaba ari umuhanga mu kumenya iby'abakinnyi bakeneye bigendanye n'imyitozo aba yakoze. Hari abakinnyi bamwe na bamwe umuntu arushaho kwifashisha nk'ingero. Hejuru nakubwiye kuri Romelu Lukaku. Uyu mugabo yagowe cyane n'imirire ye mbere yuko yaramaze kujya mu ikipe ya Inter Domira. Byabaye ngombwa yuko abahanga muri ikipe ya Inter Domira mu bijyanye no guteka ndetse no kwita ku ndyo z'abakinnyi bamwitaho, bakamenya ibyo akeneye kuko akiva muri Manchester United yari afite igikanu kinini ndetse n'umubiri munini mu by'ukuri. Ibi byose byashingiraga ku mirire ye, kurya ibyo kurya bidafite kariti ihagije ahubwo bifite kantiti ku rwego rwo hejuru. Hari amafunguro umukinnyi agomba gufata kandi akafata ku rwego rwiza, nk'imbuto, ubunyobwa, ibinyobwa birimo vitamine ndetse n'ibindi bitandukanye, ariko byose bikaba biri ku murongo mwiza. Ndetse ari kuri McLaren. McLaren yakoranye cyane n'umugabo witwa Steven Gerrard ndetse n'uwitwa Eric Dyer wa Tottenham Hotspur. Aba bakinnyi uko ari babiri baramwegereye bamusaba ko yajya bagira inama mu kumenya ibyo bafata. Mu ijwi rye McLaren yatubwiye ati, niba kubwo Steven Gerrard yari akiri muto ndetse na Eric Dyer bose ari abakinnyi bakiri bato, bumvaga neza ibyo nashakaga kubabwira. Bansabye ko nabahereza amabwiriza y'ibyo bajya bafata mu gitondo, saa sita ndetse no ku mugoroba. Iki gihe nafashe urwandiko ndarwandika, ubundi ndushyira kuri frigo kugira ngo nibajya bajya gufata amafunguro bajye bamenya ibyo bakuramo n'ingano yabyo. Phil Neville, uyu nawe yakinnye amakipe akomeye mu gihugu cy'Ubwongereza ubwo yari ari gusoza kariyeri ye akajya muri ekipe ya Everton. Nanone yasanze McLaren. McLaren yamwiseho ku buryo budasanzwe ku bijyanye n'imirire, ikintu na Phil Neville yamushimiye cyane kuko byatumye agomba ku rwego rwiza kandi akina mu gihe kirekire. Iki gihe yamugabanyirije ibitari ngombwa mu mubiri we cyangwa se mu mafunguro ye. Phil Neville ntiyajyaga akunda gushyira proteine ku mafunguro ye, ariko McLaren yamweretse uburyo ikintu cyangwa umwe aritakina akwiriye cyane kumenya amafunguro afata. Igihe cyarageze amaze bibaye ngombwa yuko amakipe atangira kugira inama imiryango y'abakinnyi bakomokamo kugira ngo bajye bamenya ukuntu bagira inama abakinnyi mu kurya ndetse n'amafunguro babahereza igihe barangije gukina. Bagiye mu biruhuko bagomba kwitegura isezi ikurikiyeho. Ibi byose byakorwaga mu buryo bwo kugira ngo abakinnyi bagaruke bari ku rwego rwiza, imibiri yabo itarahindutse cyane. Byabaye byiza kurushaho batangira no kujya babeza n'amahugurwa, noneho buri wese agafata isomo rijyanye n'uko yakwita neza ku mafunguro akwiriye umukinnyi. Ikoranabuhanga rimaze kuza ryabaye ikindi gisubizo, aho umukinnyi yabonaga imbaraga yakoresheje ikoranabuhanga rikahita rimubwira ibyo agomba guhita asubiza mu mubiri we, byamaze kuvamo ndetse n'ingano yabyo. Ibi ngibi byagiye bifasha abakinnyi batandukanye. Norwich yari ifite application ubwayo yikoreye yerekaga abakinnyi ibyo bakeneye kurya n'igihe bakeneye kubirira bigendanye n'imyitozo baba bakoze, ikintu cyabafashije cyane kujya n'uyu munsi. Hari abakinnyi bamwe na bamwe bagiye begera abahanga kuri iyi ngingo nari maze kukubwira, Steven Gerrard na Eric Dyer, nyuma uwitwa Harry Kane ndetse na Emile Smith Rowe nabo begereye McLaren bamugisha inama y'ibyo bakora. Kugera n'uyu munsi aba bagabo uko ari babiri ni abahanga cyane mu kumenya amafunguro bafata bigendanye n'imbaraga z'umubiri w'abantu atakaje. Ushobora gusanga iyi ngiyi ariyo mpamvu n'amakipe agiye gufata ingendo zitandukanye ajyana n'abatetsi bayo cyangwa se akajyana amafunguro akozwe n'abatetsi bayo kugira ngo abe nayo baze gufata aho bagiye nk'iyo bagiye muri pre-season cyangwa se bagiye gukina irushanwa hirya no hino ku isi, bakajyana abatetsi babo akaba ari baza kuza kubakorera ako kazi cyangwa se bagahitamo kujyana n'amafunguro. Ibi ngibi byafasha iki umukinnyi? Umukinnyi ukiri umupira w'amaguru aba ari akazi ke kamugora kandi ahemerwa n'amafaranga menshi, bityo kukitaho ikaba inkingi ya mwamba ku buryo buri wese umugira inama yatuma abasha kwita ku kazi ke neza byatanga umusaruro kandi kurushaho. Ese niwacu mu Rwanda byashoboka? Hari umukinnyi uzi ushobora kugira inama nk'izi ngizi zo gufata umwanya akiga ku bijyanye n'amafunguro ku buryo azakina umupira ku rwego rwiza kandi agahora ameze neza? Nitwa Eri Baryinyonza, ndabashimiye.